RedBlue JD. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na gushidikanya n'umwe mu bayobozi bihangange ku isi dore yuko ari utanga uburenganzira bwo gukoresha intwaro za kirimbuzi akaba ariyo kandi utegeka igisirikare cya mbere cy'igihangange ku isi akaba kandi ari nawe uburi inyuma y'ubutasi buteye imbere kurusha ubundi bwose ku isi ubitse amabanga akomeye ariko se waba wari uzi ko byinshi mu byo tubona kuri uyu muperezida w'igihangange ku isi biba bikurikiwe n'amabanga menshi cyane akomeye nta muntu n'umwe mu by'ukuri wabasha kugusobanurira no mabanga mu buryo bwimbitse cyane ko n'ubundi nyina bari amabanga kandi aba yarishwe mu buryo bukomeye gusa ariko ikiba gihari n'uko no mabanga mu buryo bayaragiye abikwa hari n'abantu baba baragerageje kuyacukumbura no kuyamenyaho byinshi bitandukanye bimwe mu bigaragara ni ukumenya yuko amabanga runaka yabahishwe hakanamenyekana kandi uwaba yarayahishe kimwe n'uko muri ayo mabanga aramenyekana maze bikarangira agiye hanze muri kino kiganiro cyacu tugiye kugaruka ku bintu byavuzwe ku gitabo cy'amabanga cy'abaperezida ba Amerika kizwi nka Presidential Book of Secrets aho kino gitabo tugiye kwibaza niba koko kibaho hamwe n'ibintu bitangaje byabivuga kuri kino gitabo ese waruzi ko perezida wa Amerika ubundi isaha n'isaha ashobora gutera igisasu cya kirimbuzi ibingibi ni gute bikorwa ibi nabyo ukaba uri buze kuza kubasha kubisobanukirwa mu mpera za kino kiganiro turanarebera hamwe bamwe mu bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho hari amwe mu mabanga yihariye ku buzima bwabo bagiye bagerageza guhisha kugira ngo adasakara muri rubanda ariko n'ubundi nyuma bikaza kurangira amenyekanye mu gutegura kino kiganiro nakoresheje urubuga ranka.com wikipedia thehistory.com ndetse n'ikinyamakuru CNN mbere kugitangira reka nkwibutse ko turi kumwe na Eric Tech aho wamamagara kuri izo nimero ku bikoresho byose byiza by'ikoranabuhanga waba ukeneye mu gihe cyose wifuza gukorana na RedBlue JD nawe ukaba waduhamagara kuri izo nimero ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine nabwo ari ibanga bisaba umutwe ufunguye kandi utekereza vuba cyane kuba perezida w'igihugu cy'igihangange gishobora gushotorwa n'imitwe y'abarwanyi nka Islamic State Al-Qaeda Al-Shabaab ndetse n'iyindi hari kandi n'abantu benshi batandukanye babanzi bashobora kwendereza kino gihugu nyamara ariko perezida wacyo akaba agendana ikarita n'agakapu karimo urufunguzo rw'ibisasu bya kirimbuzi abashobora guturitsa igihe abishakiye mu rwego rwo kwirinda umwanzi mu buryo busanzwe ubundi n'ahantu bakanda hazi kugira ngo igisasu kirimbuzi cy'Amerika kibashe kuba cyaturika gusa ariko binyuranye cyane nk'uko bamwe babyumva perezida wa Amerika we akaba agendana ikarita izwi nka Biscuit ikaba iriho imibare rero yifashishwa mu gutera igisasu agira kandi isanduku cyangwa se briefcase yiswe football iyi ngiyi akaba ari isanduku itwarwa n'umujyanama we mu bya gisirikare nayo rero ikaba ihatse ibikoresho byangombwa n'amakuru yose yakenerwa mu kugira ngo ibisasu bya kirimbuzi biterwe mu gace runaka kandi byihuse cyane mu byumvikane rero muri aka kanya muri ziriya ngingo eshatu tugiye kuganiraho iyi gitabo ndetse n'iyamabanga ya perezida wa Amerika bagiye bahisha hamwe n'ingiyi kandi yegeranye n'ibisasu iyo tugiye guhera muri aka kanya n'ingiyi ijyanye n'amabanga cyangwa se nanone ijyanye n'uburyo perezida wa Amerika isanisa abashobora gukoresha ibisasu kirimbuzi hari umugabo witwa Pete Metzger akaba umwe mu basirikare batanu batwaraga iyo sanduku ku ngoma ya Ronald Reagan yaravuze ati ugomba kuba witeguye igihe icyo ari cyo cyose ndetse n'ibyabikuba byose ugomba guhora witeguye iyo bibaye ngombwa biba bigomba gukorwa vuba cyane kubera ko iminota y'igisasu kirimbuzi bayihuta cyane akomeza asobanura yuko rero ngo umujyanama mu bya gisirikare ubifite iyo sanduku agomba guhora iteka iruhande rwa perezida yaba ari mu biro bye yaba ari mu modoka ndetse no mu ngendo zinyuranye agirira mu bindi bihugu bitandukanye uyu nguyu kandi ngo akaba ajyana na perezida ahantu hose akarara hafi ya perezida ndetse nawe akarindwa cyane haba kandi isanduku yitwa football iyi ngiyi rero ikaba ari isanduku igenewe vice perezida yitabazwa mu gihe perezida yaba atagifite ubushobozi bwo kugira icyo afasha cyangwa se bwo kugira icyo akora kandi mu gihe byaba bikenewe umugabo witwa Billy Gally wahoze ari umuyobozi mu gisirikare cya Amerika mu gitabo yise Breaking Cover yatangaje ko isanduku ya perezida ubusanzwe yitabazwa mu bihe bidasanzwe bizwi nka the presidential emergency satchel ikaba rero ibitwayemo ibintu bigera kuri bine birimo igitabo cy'umukara cyerekana inzira yo guturitsa ibisasu urutonde rw'ahantu hatekanye perezida washobora kwihisha amabwiriza agenga ibikoresho by'itumanaho ndetse n'ikarita ya santimetero zirindwi kugera kuri cumi n'ebyiri ibiriho imibare y'ibanga perezida yifashisha yemeza umwirondoro we kugira ngo igisasu giturike uyu mugabo witwa Pete ati iriya football ibirimo ibikoresho n'impapuro perezida yakenera kugira ngo afate umwanzuro byihuse yayikoresha kandi kugira ngo atange amabwiriza ku kigo gikuru cya gisirikare kugira ngo bahite batangira urugamba akomeza asobanura yuko ngo umujyanama wa perezida mu bya gisirikare nawe ugomba kuba nta makemwa
Metzger yasobanuye uko kugira ngo atoranyirizwe kujya muri uyu mwanya yabanje kunyuzwa mu igeragezwa n'igisirikare akorerwa ubutasi ndetse n'izindi nzego zimo n'iz'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo banze bareye mu buryo bwimbitse amateka ndetse n'imibereho by'ubuzima bwe. Perezida w'igihugu ariko we ngo ntabwo anyuzwa muri ayo magerageza nk'uko amakuru yatangajwe n'uriya mugabo bivuga. Ni mu gihe ariko ngo iyo hagiye guterwa ibyo bisasu abagabo igitero baba ari babiri barangiza bakabanza kwemeranya niba koko kigomba guterwa. Gusa ariko kuri perezida we ikintu cyose atangaje gitagikorwa ku kanya. Kingsleaf uyobora ishyirahamwe rishinzwe igenzura ry'intwaro yaravuze ati perezida afite ububasha busumba ubw'abandi bose bwo kwanzura niba akoresha intwaro za kirimbuzi cyangwa se niba atazikoresha. Ni nawe kandi utangaza igihe biba bigomba gukorerwa. Yakomeje rero asobanura yuko icyemezo cya perezida gishobora gukomwa mu nkokora n'abamwigomekaho cyangwa se nanone n'abandi bajyanama. Gusa ariko bikaba atari ibintu bimara umwanya munini dore ko byanze bikunze n'ubundi umwanzuro wa perezida ari utegeka ibintu byose bigomba kuba. Kugeza kuri uyu munsi tuvugana bikekwa yuko muri Amerika ari bisasu bya kirimbuzi bisaga igihumbi cyangwa se biburaho gatoya. Ni bisasu rero biba bishobora guturika ndetse kandi bikaba bifite ububasha bw'ikumi inshuro ziva ku icumi kugeza kuri makumyabiri ku byatewe Hiroshima ndetse na Nagasaki mu gihugu cy'Ubuyapani. Ibingibi byose bikaba bishobora kwitabazwa mu gihe icyo ari cyo cyose haba hatanzwe itegeko cyangwa se perezida w'iki gihugu yaba byifuje ku mpamvu zitandukanye. CNN ivuga yuko perezida aba afite inshingano zikomeye kuri bino bisasu ugereranyije n'abasirikare batanu baba bashinzwe kumwunganira. Ati ibyaho perezida afashe umwanzuro atabitekerejeho byaba ari agahomamunwa rwose byagira ingaruka zikomeye ku isi kandi byanagira ingaruka ku muntu uwo ari we wese. Ariko kandi nanone iyo ufite inshingano ntabwo uhita ku ngaruka byazana ahubwo uhora witeguye kubikora mu gihe bikenewe. Ku butegetsi bwa Harry S. Truman mu ntambara ya kabiri y'isi nibwo abajyanama be bamweretse yuko ngo mu gihe bakwinjira gatoya mu Buyapani hafi Abanyamerika benshi cyane. Abangaba rero ngo bamusabye yuko yakoresha intwaro nshya za kirimbuzi bikaba ari byo bintu ngo byari gushyira iherezo ryihuse cyane kuri iyo ntambara. Byatumye rero ku itariki eshatu Kanama umwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo ine na gatanu igisasu cya mbere giterwa mu mujyi wa Hiroshima maze nyuma y'iminsi itatu gusa ikindi giterwa mu mujyi wa Nagasaki. Ibintu byanagize ingaruka ku batuye kugeza magingo aya. Nkuko twabikubwiye dutangira ikiganiro noneho tugiye kugera ku ngingo yacu ya kabiri ngo ari igitabo bivuga yuko kibitse amabanga akomeye cyane muri Amerika. Iki gitabo bivuga yuko ngo abaperezida bose ba Amerika bagiye bashyiramo amapaji yabo akaba rero ngo ari amapaji yuzuyeho ubumenyi buhishe bwa guverinoma ndetse ngo kikaba ari igitabo gisha amabanga menshi cyane. Iki gitabo ngo kikaba kirimo uburyo perezida Nixon yemereye ko guverinoma ifite ibivejuru ndetse kino gitabo ngo kikaba kirimo gihamya cyangwa se kugenda mu bihe bizwi nka time travel nk'aho bimeze yuko ngo ikintu kidasanzwe cyasanzwe mu kwezi mu myaka ya za mirongo irindwi ari telefoni yo mu bwoko bwa iPhone ibintu muri icyo gihe rwose bitari byarageze ku isi namba. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Barack Obama ngo muri manda ye ya mbere yemeye yuko kiriya gitabo kibaho. Nyuma y'amezi atandatu atangiye imirimo ye, Perezida Barack Obama yemeye yuko yabonye igitabo cy'amabanga ubwo yaganiraga n'umunyamakuru witwa Mike. Anga mu magambo ye, Barack Obama yaravuze ati yego rwose narakibonye. Obama akimara kwemera yuko yakibonye ariko yakomeje asa n'utebya maze ahita avuga mu buryo butavuzweho rumwe ati Mike kukubwira ibyerekeranye n'icyo gitabo rwose nabikora atari ko byahita bisaba yuko nkwica nyuma yabyo. Ibingibi rero kuri bamwe bikaba byarafashwe nko gutebya ariko abandi basanga Obama yarakoresheje gutebya wayishyira ibintu byinshi cyane yaramaze kuvuga. Ese koko kino gitabo cyabagishije ukuntu guverinoma izi iby'ibivejuru yakunze guhakana. Amwe mu mabanga y'ingenzi yabahishe muri kino gitabo cy'amabanga niba koko nyine kibaho harimo yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zizi ndetse zaranahanuye ibya aliens. Kino gitabo kandi ngo kikaba kinavuga yuko guverinoma ya Amerika yatangaje ko ikintu kitamenyekanye kiguruka cyagaragaye ahitwa Roswell mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo ine na karindwi. Havugamo yuko kandi muri kino gitabo hagaragara neza ibyerekeranye n'urupfu rwa Kennedy ibintu bitakunze kuvugwaho rumwe mu myaka yashize. Iki gitabo cy'amabanga mu by'ukuri ntabwo ari ibanga ugendeye kuri filime ya Nicolas Cage igaragaza byinshi bikerekana. Ino filime rero ikaba yarasohotse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi ikaba yitwa National Treasure Book of Secrets. Iyi ngiyi ikaba ari filime ikinwa na Nicolas Cage aho yagaragaje yuko kino gitabo gikubiyemo amabanga akomeye cyane anayishe byinshi cyane kuva ku kuri inyuma yicwa rya John Kennedy kugeza ku byabishe ahazwi nka Area 51 aho binavugwa yuko ngo ariho aliens zikorana na Leta ya Amerika zifite ibirindiro. Iki gitabo kandi ngo kikaba kirimo amakuru y'ibanga y'ukuntu urwibutso rwa Lincoln rwaba rwarakozwe muri zahabu y'umwimerere ariko kandi bakaza kurusiga irangi y'umweru mu rwego rwo guhisha ubwo bukungu cyane. Ikindi kandi ngo kigaragara muri kino gitabo ngo ni uko mu gihe imyenda Amerika irimo yarushaho kuzamuka ngo runo urwibutso rwa Lincoln rushobora gushongeshwa maze iriya zahabu igakurwaho
ikaba yagobotora kino gihugu. Ikindi kandi kidasanzwe kuri kino gitabo, buri mu president wese guyato wahita asigira ijambo ry'ibanga umusimbuye. Ikintu kivuga kuri kino gitabo ngo nuko president wa mbere wa Amerika ariwe muntu wa mbere wanditse muri kino gitabo, akaba kandi yaranasize umurage ukomeye aho ngo abandi ba president bose bagombaga kuzajya bamusimbura bari bafite inshingano zo kuzajya bagira ikintu basiga muri kino gitabo. Uko kino cyegeranyo dukesha ranka.com gikomeza kibivuga, guhitaho cy'amabanga kikaba gishobora kuba atari yo nzira yonyine y'aba president bahererekanya mu butumwa, dore ko nkuko byemezwa n'umwanditsi Brad Meltzer ngo banasiga bahisha udupapuro mu biro by'umukuru w'igihugu bizwi nka Oval Office. Nka president Reagan avugaho kuba yarasigiye George mukuru ubutumwa bwagiraga buti ntuzatuma abanyaturukiya bagushyira hasi. Ubwana Bush mukuru nawe akaba yarasigiye buriya butumwa Clinton, uyu nguyu nawe ahita busigira uwamusimbuye. Kino gitabo kandi kikaba kinavuga yuko ngo gifite amabanga akomeye yerekana uburyo John Kennedy mu by'ukuri yaba yarapfuye. Hari ubushakashatsi bwo mwaka 2013 bwagaragaje yuko Abanyamerika 62% batizera yuko Lee Harvey Oswald uriya nyine byavuzwe yuko warashe Kennedy ataba yarabikoze ku giti cye wenyine, ngo dore ko ashobora kuba yarifashijwe na Leta nk'uko Abanyamerika babyemeza. Ni mu gihe ubushakashatsi bwo mwaka 1983 bwagaragaje yuko 80% by'Abanyamerika batabyizeraga. Abizera yuko rero kino gitabo kibaho bakabemeza yuko cyaba gikubiyemo kuri kwihisha inyuma yicwa rya John Kennedy. Mbere gusoza kino kiganiro cyacu, hari andi mabanga yishwe kandi menshi agiye atandukanye yerekana uburyo abaperezida bamwe bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagiye bahisha amabanga cyangwa se abandi bagakora amabara ariko kandi agakomeza kugirwa ibanga. Amenshi muri aya ngaya rero akaba yaragiye ajya hanze mu myaka yakurikiye. Bano baperezida tugiye kubwira bakaba baravuzweho ibintu ariko byaje kumenyekana nyuma. Tuhera kuri James Buchanan, uyu nguyu washobora kuba yari umutinganyi. Kugeza rero tuvugana ku umutinganyi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kintu na kimwe bitwaye. Impamvu nuko amategeko yaha byemera, gusa ariko nanone ntabwo ari kuriya byahoze. James Buchanan, uyu nguyu wa perezida wa 15 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yayoboye guhera mu mwaka w'1857 kugeza mu mwaka w'1861. Ni we rero wayoboye icyo gihugu uvugaho kuba yararyamanaga nabo bahuje ibitsina. Nubwo nategeko ryabyemeraga bivuga yuko ngo uyu nguyu yaryamanaga n'undi mugabo w'umunyapolitika wari umusenateri, uyu nguyu akaba yitwaga William King. Perezida Grover Cleveland ngo yaba yarafashe ku ngufu umugore kuva kera na kare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gufata ku ngufu umugore byari icyaha kimwe n'andi hose ku isi kugeza na n'ubu. Gusa ariko igitangaje ni uburyo bishobora gukorwa n'umuntu nka Perezida Cleveland, nubwo avuga ko kuba yarafashe ku ngufu umugore nyamara nawe yarafite umugore we. Uko byatangajwe na Charles Lachman wamaze imyaka 3 akora ubushakashatsi ku buzima bwa Cleveland, yasanze uyu mugabo ku itariki 17 Ukuboza umwaka w'1873 yarafashe ku ngufu umugore witwa Maria Halpini ubwo barimo basangira. Nyuma yo gufata ku ngufu n'umugore rero yaje kubyara umwana wa Cleveland, undabimenye ategeka yuko bamwambura nyina barangiza bakamujyana mu kigo cy'imfubyi. Ubwo igihe cyo kwiyamariza indi manda cyagiraga, byaje kuvumburwa ko Cleveland afite undi mwana. Bahimbye rero inkuru z'uburyo uwo mugore Halpini yabeshye ndetse ko ari umusinzi adashobora kumenya uwamuteye inda. Ni ibintu byaje gucabiranywa maze biza kurangira byibagiranye, ariko mu by'ukuri amakuru agaragaza yuko uriya mwana yari uwa Cleveland. Perezida Warren G. Harding yakinnye urusimbi maze atanga ibikoresho byose byo muri White House. Warren G. Harding bivuga yuko ngo ari umwe mu baperezida babi cyane bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa ariko icyo ngicyo ntabwo ari cyo gitangaje. Ikintu gitangaje ni uburyo yakundaga gukina urusimbi cyane kugeza ubwo umunsi umwe yaje gushirirwa maze agasheta ibikoresho byo muri presidansi ya Amerika wa White House. Uyu mugabo yakundaga urusimbi na mbere yo kuba perezida, aho amaze no kuba perezida akaba yarakomeje kurukina nka kabiri mu cyumweru. Rimwe na rimwe rero ngo akaba yaranarukinanaga n'abagize guverinoma. Uretse kuba guverinoma ye yararanze no kurya ruswa, Harding akaba anashinjwa gukora andi mabara nkaho yaryamanaga n'umugore w'umugabo w'inshuti witwa James Phillips ndetse n'abandi. Ubwo ishyaka ry'abarepubulika rero ryabimenyaga ryishyuye James ndetse n'umugore w'umushahara wa buri kwezi kugira ngo bitazajya hanze bakabivuga, maze bikaba byagaragara nabi cyane. Ni ibintu ariko bitatinze kubera yuko nyuma rwose byaje kumenyekana. Andrew Jackson ni perezida wa Amerika wishe umuntu. Andrew Jackson yabaye perezida wa karindwi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yayoboye guhera mu mwaka 1929
kugeza mu mwaka w'1837 mu gihe cye umukino wo gukirana wari wemewe ndetse abakirana bakaba baranakoreshaga intwaro zikomeye gusa ariko bakaba barabikoraga batagamije kwicana mbere gato ya rero yuko aba perezida Jackson yagiye gukirana n'umugabo witwa Charles ariko uno mugabo witwa Charles aza gukora ikosa rikomeye yita umugore wa Jackson indaya ibingibi rero ikaba byarabaye ku itariki 30 Gicurasi umwaka w'1836 rwabuze gica hagati yabo bagabo bombi maze mu kurangiza umukino Jackson akuramo imbunda ye ahita arasa Charles ahita amuhitana nyuma rero yo kuba perezida ndetse n'imyaka yose yamaze ari umukuru w'igihugu nibwo byaje kumenyekana Thomas Jefferson wiyabyaranye n'umucakara uyu mugabo ufatwa nk'umwe mu bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabwo ashobora gucika imwe mu bidasanzwe yakoze birimo no kubyarana n'umucakara birazwi ko n'ubusanzwe Jefferson yarafite abacakara bakoraga muri White House umugore wa Jefferson yarafite muri umunawe witwa Sally Hemings uyu nguye ariko bakaba bari bahuje se ariko batandukanye kuri nyina impamvu nuko mama wa Sally we yari umucakara ubwo rero Sally yaramaze gukura umwaka w'1774 yagize urukundo rwibanga na Jefferson ndetse baza no kubyarana umwana uvanyemo rero yuko no mukobwa yari n'umushakara akaba yari na murumuna w'umugore wa Jefferson ibintu ariko byaje kumenyekana nyuma Richard Nixon yanetse murumuna watabizi Richard Nixon yarafite murumuna witwaga Donald Nixon uyu nguye rero akaba yarakunze gura nibazo byo gukoresha n'amafaranga mu kwinda yuko ibikorwa bya murumuna we rero byazangiza ibikorwa byo kwiyamaza kwe Nixon yashatse umuntu wo kujya agenda kuri murumuna we kugira ngo abashe kumenya uko akoresha amafaranga ibyo akuriye yabonye ndetse n'ibindi byinshi cyane aho yirindaga yuko byazaba intandaro yo kubura amajwi ubwo yari kuba arimo kwiyamamaza Perezida Bill Clinton yigeze kwibagirwa imibare y'ibanga y'igisasu kirimbuzi kuko twabibonye mu gutangira kino kiganiro buri perezida wese wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mushya ahabwa imibare y'ibanga y'igisasu kirimbuzi nk'imwe mu ntwaro zikomeye kino gihugu gitunze impamvu rero yihabwa nuko ari umugabo w'ikirenga w'ingabo za Amerika kuva icyo gihe niwe muntu ufata ububasha bwo kwemeza yuko igisasu kirimbuzi giterwa cyangwa se akabihakana mu buryo rero butangaje nuko Bill Clinton ubwo yari perezida yigeze kwibagirwa iyo mibare wakoze cyane kubana natwe muri kino kiganiro wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si abarenga miliyari enye muri twe dukoresha internet buri wese muri twe arihariye ateye ukwe afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese none niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe ntabwo bikiribanga ku wari we wese k'uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku wari we wese inshuro imwe RedBlue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose nta muntu nzi wakoze ibirori inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza
uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori. Abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.